Mwaramutse bene data, Kristo Yesu nashimwe. Ni mwene so Ernest ugusuhuje. Ikiganiro ni umutsima wa buri munsi. Insanganyamatsiko turi kuganiraho ni kuba mu bwishingizi bw'amaraso ya Yesu, bigatuma Imana ikubyara, ukagaragara nk'umwana wayo, ntugaragare nk'ikivume, ntube nka Kayini. Twahisemo neza kwizera Yesu, twahisemo neza kumwishingikirizaho. Korali Silowamu yararirimbye ngo umwikomejeho ngo ntagire icyo akena, umwisunze aba amahoro masa. Ngo kumuharira ibye, ibyawe ukabimuharira ngo abitegeke, ngo abiyoboreshe ubugwaneza. Ndagusuhuje muri iki gitondo, nguhaye karibu mu kiganiro umutsima wa buri munsi, aho tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ubwishingizi bw'amaraso ya Yesu butanga ibikorwa remezo byubatswe n'Imana. Ndayisubiramo: ubwishingizi bw'amaraso ya Yesu butanga ibikorwa remezo biramba, bikomeye, bifatika, byubatswe n'Imana. Kandi ubu bwishingizi buzi no gusenya, buzi kubaka, buzi kuvugurura, buzi gusana. Imana ishoboye ibintu byose. Yakuvugurura ukaba mushya, yagusana aho wasenyutse, yakubaka, kandi yanagusenyera ibyakubatseho izindi mbaraga. Inkuta z'Yeriko zituma utareba ngo ubone amasezerano, ubone ibyiza, ntujya wishima, ntujya useka. Amaraso ya Yesu, muri iki gitondo wemerewe ukakira Yesu, ayo maraso yaguhesha umunezero, guseka, kwishima, amahoro yo mu mutima. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kuganira kuri iyi nsanganyamatsiko twifashishije igitabo cyo Kuva. N'ubundi tumaze iminsi turi kukiga, nagusobanuriye uburyo théologie icyita ubutumwa bwiza bw'isezerano rya kera, nkubwira ibyo Imana yagiye ikora byose bigaragara mu gitabo cyo Kuva, uburyo igirana amasezerano n'ubwoko bwayo, ikaburengera, ikabutabara kandi ikaburwanirira. Urwanyije ubwoko bw'Imana aba arwanyije Imana. Icyo usabwa muri iki gitondo ni ukwegera Imana, ukaba ubwoko bwayo, ukayishingikirizaho. Reka dusome, murambabarira, ntabwo ari igitabo cyo Kuva, tugiye gusoma igitabo cyo Kubara, ibice 20 ku murongo wa 11. Kubara, ibice 20 ku murongo wa 11. Igitabo nakubwiye gifatwa nk'ubutumwa bwiza bw'isezerano rya kera muri théologie ni igitabo cyo Kuva. Uyu munsi rero reka tuganire ku cyo Kubara, ubundi turebe ni ibihe bikorwa remezo Imana ijya yubakira abantu bariho ikimenyetso cy'amaraso y'umwana wayo Yesu Kirisito, abantu yabyaye, abantu ikunda. Ushaka kubyarwa n'Imana? Egera amaraso ya Yesu Kirisito, uhinduke ube mushya, kuko utizeye Yesu ntabwo azaca iryera ijuru, kuko Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa Se rero atari we umujyanye. Karibu dusome ijambo ry'Imana. Kubara, ibice 20 ku murongo wa 11. Mose amanika ukuboko, akubita icyo gitare inkoni ye kabiri, kivusha amazi menshi, iteraniro riranywa, ryuhira n'amatungo yaryo. Dusubiremo: Mose amanika ukuboko, akubita icyo gitare inkoni ye kabiri, kivusha amazi menshi, iteraniro riranywa, ryuhira amatungo yaryo. Amen. Nkunda kubwira abantu ko iyo wubashye Imana mugendana. Hari umunyamasengesho wanditse ikorasi nkunda, aravuga ngo iyo umuntu yubashye Imana baragendana, ngo gupangana nayo gahunda ntibigira uko bisa. Iyo wubashye Imana muragendana, ikamenya inkweto wambara, ikamenya amasogisi, ikamenya ibiryo, ikamenya salary uhembwa, ikamenya amashuri ugomba kwiga, ikamenya inzu ugomba kubamo. Haleluya! Iyo wubashye Imana muragendana, ikamenya umubare w'abana ugomba kubyara, ikamenya ibyo ugomba kurya, aho uzaba, ikamenya umutekano wawe, uw'igihugu, uw'umuryango. Njya ngaya abantu basenga, umuntu akamara umunsi wose ari kwisengera gusa: "Mana, mpa inkweto, mpa amasogisi, mpa ipantaro, mpa ikote, mpa ishati, mpa ibyo kurya." Jya usenga, usenga Imana wagutse, kuko Imana ibintu binini nibyo ikunda, nibyo ishoboye. Imana ni umugabo. Usabire igihugu cyawe amahoro, usabire Afurika ubuzima, usabire isi ubuzima uko ushaka. Ujye mu murimo mu itorero urisengere, usengere korari ubamo, usengere urugo rwawe, usengere umuryango wose. Uwiteka Imana azaguha umugisha, kuko ibyo duterera hejuru mu kirere nibyo bitugarukira. Niba rero utereye gusabira abandi umugisha n'abakwanga barimo, Imana irakunezererwa. Yahaye Salomo umugisha kuko atasabye abanzi be ngo bapfe, guhora n'inzigo, ahubwo agasaba ubwenge ngo bwo kuyobora abantu, abeza n'ababi. Niba ushaka kuba mwiza, sabira abandi, ukibuka abarwayi bari kwa muganga, ukibuka abakene, imfungwa zirengana, ugasenga isengesho ryagutse, ugasaba amavuta y'Umwuka Wera, ugasaba amatwi y'Umwuka Wera, amaso y'Umwuka Wera. Imana ikajya igusura uryamye, ukarota, ukabona, ukumva. Reka tuganire rero ku nsanganyamatsiko turimo y'iki cyumweru, y'uko Uwiteka Imana agira ibikorwa remezo byubatswe ajyaho abantu bafite ubwishingizi bw'amaraso ye. Inkingi y'igicu yahindukaga iy'umuriro. Iri ni ikoranabuhanga, ibikorwa remezo by'amashanyarazi Abisiraheli bagendanaga, kubera ko bari barabaye ubwoko bw'Imana buriho ikimenyetso cyayo. Iyi nkingi y'igicu yari ifite ubushobozi bwo gucana nijoro hakabona, amashanyarazi, amatara akaka, hakabona, hakaba nko ku manywa. Iyi nkingi y'igicu yari ifite kuza ku manywa bakayibona, bagakomeza urugendo. Yakoraga umurimo wo kubayobora, ariko uretse no kubayobora gusa, iyi nkingi y'igicu yaranabacaniraga bakabona. Iri ni ikoranabuhanga rya mbere umwana w'umuntu atabasha gusobanukirwa. Uyu ni marayika w'Imana, wa Mwami wacu Yesu Kirisito, wavuze ko atazaduhana. Ku manywa atubera igicu akaduhisha, kandi nijoro akatubera itara. Hari n'indirimbo ibivuga. Igitare gitanga amazi. Kuva wavuka wigeze ubona ibuye ritanga amazi? Waribonye hehe? Ibi byabayeho ubwo Uwiteka Imana yafataga igitare gishushanya Yesu kigatanga amazi. Iyo twizeye Yesu havamo amazi atumara inyota. Inyota yo kunywa itabi ufite, nturakira Yesu ngo umurye neza wese, wamwakiriye igice cyangwa se wamwumvise mu matangazo. Inyota yo kwica, inyota yo kwiba, inyota yo gusambana, inyota yo kuroga, kugambana, gusuzugura, kutumvira, izi zose zigirwa n'umuntu utaragera ku gitare kitanyeganyega, ari we Yesu. Kane, katapira cyangwa se imashini. Imana ifite excavator zitaboneshwa amaso zo mu buryo bw'umwuka zisenya Yeriko. Haleluya, ndafashijwe. Imana ifite excavator zicukura mu buryo bw'umwuka zitaboneshwa amaso. Imana ifite caterpillars, Imana ifite imashini zisanza, bulldozer. Imana ifite imashini zasenye inkuta z'Yeriko zari zarubatswe igihe kinini n'abana b'abantu, nko guhumbya, zijya hasi, kandi ni imashini zo mu buryo bw'Umwuka Wera. Imana rero yubaka ibikorwa remezo. Inyanja ni izayo, imigezi ni iyayo. Imana ishobora byose. Aha iteraniro ry'Abisirayeli ryari ribuze icyo kunywa. Imana ifite igikorwa remezo cyitwa plomberie mu Gifaransa cyangwa plumbing. Ifite ibigega, tank. Ibi bintu abantu bamara imyaka 5 bari kubaka, ngo umuyoboro ngo uzavana amazi muri Nyungwe, ngo uwujyane, ngo uyajyane ngo Nyamasheke cyangwa he, ugasanga abantu bamaze imyaka ingahe bubaka, amafaranga agashira. Imana ivuga ijambo rimwe, isoko igahita iboneka. Haleluya! Imana ivuga ijambo rimwe, tank cyangwa ikigega kigahita kiboneka n'amatiyo akiyesitara. Imana ivuga ijambo rimwe n'amarobine akajyaho, aribyo twita plomberie cyangwa plumbing. Imana ifite direct water supply system iguha amazi ako kanya ukanywa. Imana ifite indirect water supply system ikubikira amazi mu kigega cyayo cy'umwuka cy'igitare, ukajya ugenda unywa. Barimukaga, igitare kikabakurikira, bakimuka, amashanyarazi ku manywa, igicu nijoro, umuriro akabakurikira, bakimukana inkoni, bakimukana ijambo. Kuva wavuka uri kutwumva, wumva iki cyigisho, ni hehe wabonye ibyo bintu? Ni hehe wabonye umuyoboro w'amashanyarazi wimukana n'umuntu? Umuyoboro tuzi ku isi, iyo wubatse Nyagatare ukajya i Kigali, uba usigaye ugakenera undi. Ariko Imana ifite ibintu iha umuntu bikanamuherekeza. Nkwifurije kwakira impano z'Imana ziguherekeza. Akira Umwuka Wera uguherekeza, akira amavuta y'umwuka aguherekeza, akira amafaranga aguherekeza, akira ibiryo biguherekeza, akira amazu aguherekeza aho ugiye ukabona andi, akira akazi kaguherekeza aho ugiye ukabona umugisha, akira ibintu byawe mugendana, akira ikirere mugendana, akira igikundiro mugendana. Ntujye hamwe ngo bagukunde, ahandi bakwange. Ndifuza kugusengera ukakira Yesu, ndifuza kugusengera ukakira agakiza, ndifuza kugusengera ugahinduka. Witeka Mana Nyiringabo, uyu mwene data, mushiki wacu, yumvise ijambo riramuhinduye, musabiye imbabazi, ashaka kubatizwa. Najya ku rusengero bakamwakira, ntazahinduke, ntazasubire inyuma. Uyu yari yaragize inenge, ingeso byaramubayeho karande kubera kutakira amazi ava muri we ngo ashire inyota y'iby'isi. Mumara inyota, umubabarire intege nke. Komeza guha imbaraga iki kiganiro, komeza guha imbaraga abagikurikira, komeza guhindura imitima y'abantu, komeza gutanga umugisha, komeza gutanga amahoro, umutekano, amavuta, uburinzi bwa Mwuka Wera. Ndagushimiye. Abadukurikira ubaha umugisha, abatwumva ubaha umugisha, abatanga comment ubaha umugisha, batanga inkunga zitandukanye. Ndasenze kugira ngo isi yose ihinduke, igihugu kigire amahoro, itorero rigire amahoro, abantu bagire ubuzima, barwayi bakire, bari bafite ibyifuzo bitandukanye bijye bisubirizwa muri iki kiganiro cy'umutsima wa buri munsi, kuko nicyo wakiduhereye. Bana bagira ubwenge, abakora ibizami batsinda, abashomeri babona akazi. Kora impinduka zidasanzwe, ikoranabuhanga ryawe n'ibikorwa remezo nibigere ku bantu, ababuze amazu bayabone, ababuze aho kuba bahabone, babuze ibyo bishyura ubukode babibone, kuko uri Imana ivuga bikaba, babuze urubyaro barubone, ibikorwa by'ubuzima bya santé, ibikorwa remezo by'amavuriro bigere ku bantu mu buryo bw'umwuka, bamenyereye gutungwa n'imiti bayiveho bakire, kuko uri Imana ishoboye byose. Ndagushimiye kumvishe gusenga kwacu kandi ukaba utanze umugisha mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Amena, amena. Imana ibahe umugisha. Heavenly Father, we come in faith. Almighty God, we call your name. You change the story, you break the chain. You lift the weak and you heal the pain. You love us first, you fight for us. When fear speaks loud, you keep us sure. Every secret plot, every hidden dart, you see it all and you guard our heart. So we lift our hands and we stand in trust. Your power is higher, your love is enough. What was written wrong, you can write it right. In the name of Jesus, bring dead things back to life. Jesus, change our history. Jesus, change our history. We are victorious. We are victorious in Christ. Jesus, break the hidden word. Jesus, break the hidden word. Your kingdom covers us. Your kingdom covers us tonight. Transform our lives in your holy name. Cancel the evil, put shame to shame. Heal every body, restore every soul. What we have lost, make it fully whole. Where something died, let it live again. Where doors were closed, let them open then. Every waiting prayer, every whispered plea.